Sasa urwara rwaje rumubwira ati ko ushaka ko bakubita pavoma ngo washyire urusima, habaye harimo ikintu hasi. Subira inyuma warwana we. Ati mwese muceceke, noneho tuganire kuri misiyo Cobra, Operation Cobra. Ati wabonyeho kuva wagira n'ibintu byinshi biri guhinduka. Ati none dore hatangiye no kugira gute, no kuba umutingito, bigaragara ko hari ikibazo kirimo. Uriya mwana yizera ko kuva Emma yagera muri iyi karitsiye, umuvumo cyangwa se uburozi bw'uriya mugore bwatangiye gucika intege. Niyo mpamvu umwana avuga ati ibintu bitangiye no kurimbuka. Sasa umva umwana ukuntu yahise amubaza ati mama, hari ikintu gishya waba wakoze uyu munsi cyaba gitumye uno mutingito uba? Ko mbizi ko ariwe wabiteye kubera guca uburozi intege, hari ikintu gishya waba wakoze uyu munsi cyagita? Sasa umva, abatubuzi batangiye kubwira bano bantu babacumbikiye ati muzi umujyi wundi tunyuzeho no wegereye hano mutuye? Ati twasanze abantu bari kwicwa n'icyorezo kidasanzwe kandi kiri kuza gisatira hano. Ati twe dufite umuti bita Health Tonic, ntabwo twigeze twandura, ariko abantu badafite Health Tonic mwese icyo cyorezo kiraza kubica, kiri kuza cyegera hano muri. Ni abatubuzi. Sasa umva, i couple, ya couple yabacumbikiye, cyangwa se wa muryango wabacumbikiye, watangiye kubabwira ati mwaduhaye se agati musigaranye basi tukabishyura, mwatubereye tukabishyura koko. Ni ukuvuga ngo kubera uduti dusa, agati umurozi yari yamuhaye tuze kukamena ku babyeyi bawe, ababyeyi be bakamwibye kare, ni ibisambo bimurenze. Birangije agati berigwa wa muryango kanywa, niko kasigaye, niko yabamennyeho. Bivuze ngo umuti umurozi yamuhaye niwe asigiye uriya muryango uri mu nzu, ababyeyi be babiguranye. Atari ko cyagiye umugore wawe ubwo yazaga kwa muganga kugusura wamubwiye ngo uribuka imbwa yanyu? Urumva utatangiye kwibuka se? Wumve, ati ibintu byose uriya mugore ambwiye mba numva atari ibya nyabyo, nawe iriya mbwiye ngo ni umugore wanjye mba numva atari ibya nyabyo. Ati ibintu byose kuva nakanguka mbona atari ibya nyabyo. Wumva amagambo uyu musore.